Noneho si umunaniro nzanye urampitana pe. Ariko se uyu mukobwa aransebye agakabya. Ubu nzanye n'umushyitsi aha ngaha, arabona atambuze isoni koko? Ndebera, ni ukuri rwose sinzi rwose, sinzi si umunaniro mfite koko. Ndamutse nsanze nta kintu nakoze koko, jira kongera kuntegeka kujya mu gikoni nagira. Cynthia, Cynthia! Karame, mama. Kamama, twamera ko uyu mukobwa ashaka iki? Nakubwiye ko ntakubwiye wa maheri. Ni ku ngubu wakoze cyangwa washyize inkono ku ziko? Oya, nangiye kwitegura kugira ngo. Gira vuba rero. Garuka hano. Niko ma, iyo myenda wambaye ibyo wayikuye, ko nzi ko utarahemba? Imyenda niyo papa yanzaniye. Isiko se yaje? Wambwiye ko ari imfubyi hano se, yabwiwe n'iki ko ari imfubyi? Nako papa buja. Papa buja ninde? Urashaka kumbwira ko imyenda ari jire wayiguze? Yabwiye ngo nzajye mujyana gusenga se. Umva, gira vuba, vanamo uyimpereze hano. Gira kete, vanamo, gira kete uyizane hano, iyo yazanye yose kandi uyimereze hano nkwereke. Cynthia, gira vuba, zana iyo myenda usubire muri izo nshabari zawe. Nari nyizanye. Shyira muri, impereze hano. Zana peteroli n'ikibiriti hano nkwereke. Gira vuba, ndashyira araho kandi navuga nawe ndamuha. Ariko ubundi ubujira aba yangiza umutungo w'urugo, azi ko ari amafaranga dufatanyije. Uretse nze nkwereke. We Cynthia, mpereza ikibiriti na peteroli hano nkwereke. Nawe navuga ndamukubwira. Gira vuba se, Cynthia. Karame, mama. Mpereza nari hano. nyizanye. Mpereza. Nta soni, uyu ni umutungo dufatanyije, nta n'impamvu yo kuzajya agira. Ndatwika umwe umwe maze nzarure kuzabona n'aho mugejeje. N'ikindi gihe. Urabireba uko umuriro waka, nashyira naza akaneza se, ndamutwika. Wabibonye? Niko washano upanga ibiki n'umugabo wanjye? Mama, amabariye. Mwabari nakwiyamye kwitwa nyoko, nakwiyamye kwitwa nyoko, uranyumva neza? Heye, nyoko se wamusize n'umwana, niyo mpamvu wica akazi kandi ngo nyoko sindi nyoko imbyara abayayo, uranyumva? Iyi myenda yose ngomba kuyitwika nkayirangiza. Urambwira ibyo upanga n'umugabo wanjye? Ntacyo. Heye! Wambabariye. Wowe reka. Vuga nkubabare niba umbwira ibyo upanga n'umugabo wawe. Ejo mwakoraga iki? Wambabariye. Urambwira ibintu mupanga, urambwira ibintu mupanga. Ejo ntabwo urasanze musangira icyayi muri salo? Karibu. Sitari. Bite? Ko mbona undeba nabi? Ko mureba nabi? Ubundi si wowe wari ukiriye? Ariko agasuzuguro nsigaye mbona aha ngaha, njye ndashaka kuganira nawe ku kibazo mbona aha ngaha. Ni ikihe kibazo se ubona aha ngaha? Njye ndashaka kubaza, uyu mutungo w'urugo ntabwo tuwufatanyije? Niba tuwufatanyije. Kuki si uwusesagura uko wiboneye? Usesagura nte? Usesagura ute? Ubundi se wapanga iki na kariya gakobwa? Si ishyano ra? Njyewe? Wowe nyine. Sinzi kumuvuganira, sinzi kumuhamagara, sinzi imyenda, sinzi ibiki. Ubundi se umugura imyenda n'umugore wawe cyangwa n'umwana wabyaye? Ariko se noneho akumira ukaragwira. Ariko se ko nawe ndi uriya wari umunsi kuba naguriye uriya mukobwa imyenda ni ikibazo? Ngo nuko tutarabona umwana niyo mpamvu ugomba kunsuzugura bene aka kanya. Cynthia ko mufasha nk'uko nafashe imfubyi iyo ari yo yose, cyangwa ntabyo uzi wowe ko ari imfubyi? Akwiye gufashwa, urumva, nk'uko nakwita ku mfubyi iyo ari yose. Ntabyo se wowe yakubwiye? Ariko rwose njyewe rwose urampemukiye. Ngenda mugasigara mwiherana muvuga ubusa. Nayitwitse niwe bajya ku kazi. Uri niwe mwana wagize? Ni umwana wagize muri uru. Wabyaye iwacu se kureba ko ntazajya mwitaho nk'uko nawe mwitaho. Ariko je ugomba kumbwira. Nakubwiye ko indi ivamo icyayi igiyemo. Icyayi nge nakubwiye ko se ndara nkuri. Nakubwiye ko nonere ndanzabyara. Mu gitarasha kuntera indare ntukambaza umwana. Antere wabyara turi ingumba. Ingumba ni wowe. Njyewe ndi ingumba. Nakubwiye ngo mukuru wanjye arabyara, data wacu arabyara, na murumuna wanjye wantanze gushaka nawe arabyara. Njye ntabwo nigeze ngira ingumba mukorera. Njyewe uzababwire bazaguterera inda. Ariko ubwo uzi uri kubwira kandi uwo mugore ugira agasuzuguro kabi. Agasuzuguro ariko icyo nawe usuzugura agasuzuguro. Usuzugura abakozi ngenda. Cynthia. Cynthia. Karame mama. Ah, nakubwiye ngo iki? Ibi byose ni wowe. Hasani. Ariko ubundi se tereka nkubaze. Urabona ko Jire bamufunze. Nige nawe dusigaranya. Ndashaka kumbwira Jire yakugura imyenda mu ruhe rwe. Yarambajije ibibazo byanjye nagize kubera ko nakundaga kwigunga. Ndabimubwira arambwira ngo azajya amfasha nyine uko ashoboye ngo angurire n'imyenda yo kuzajya njyana gusenga. Kugura imyenda yo kuzajya njyana gusenga. Ubusa ko wahembwe kwigura imyenda yawe ntabwo ikubereye. Hanyuma se ukorera ubusa ntawe ukorera amafaranga. Waje warazinze inkuba zimwe n'umaje gucana urashaka kuntwarira umugabo. Ndashaka gutuma ku isoko ariko uyu munsi uteke neza ngo amafaranga. Uyu munsi uteke neza tumugemurire dore. Ngiye kumureba ndebe uko yaramutse cyangwa atetse neza kandi ubanguke. Amakara ntituyafite n'amavuta. Amafaranga ni 4000 ndumva biri buvemo. Genda uhaye inyama bateka ifiriti n'amakaroni n'inyama uteke neza. Ugura inyama ziseye cyangwa? Oya, ugura inyama zisanzwe ukora isosi nziza urumva, hanyuma bwasaguka utege kugira ngo ubanguke ugire vuba. Kandi umbere umwana mwiza ni ukuri nanjye nzahinduka. Uruguma nirukira buretse buriya nzareba imyitwarire yawe maje kumenya akazi. Sawa. Uru ruguma numva rugiye kunkura mu ijisho ni ukuri. Oya. Use ko mfungishije umugabo wanjye baramutse bamumanuye nabigira. Oya, ariko nawe naba arimo yumve ko atazongera kunkubita. Se ko nari muhohoteye, nari mubwiye nabi. Shaka njye kumusabira imbabazi. Njye kumusabira imbabazi bamufungure buriya nawe abonye isomo ntazongera. Nuko sha narindi muri Zimbabwe ntabwo narindi na warayihamagaye yanga guca. Sha niko bimeze nta kibazo. Umva sha. Umva. Aha. Ibiki se? Muranyitegereza nkaho nzi. None urumva nkuyobewe? Nzi se? Erega nta soni wiyambarishijwe ibigutiya. Ariko we hakuru muzima cyane. Niko uzi ko shitani ko kwije kwisi yobeberanya. Wowe akoze uranshaka wiki? Ndagufashe ntabwo nshaka. Se nakoze iki? Wakoze iki? Ibyo wankoreye akakanyura byibagiwe. Ibiki se nakoze ngiye uranza ahubwo. Cyangwa urwaye mu mutwe. Ndekura rero. Urwaye mu mutwe. Ndekura nigendere disi mabuja atanyikubita. Yakabuje cyo wanjye. Kuko ngiye guhaha. Yakabuje. Aha ngaha tugenda. Tugeze. Ntabwo ncika. Urashaka kunjyana heza cyangwa ushaka kumfata ku ngufu? Kwanga fasa urahagira ahubwo. Wowe ugira na roho mutagatifu ku buryo wambwa ngo ndagufata ku ngufu. Ariko ubu barasaze. Niwe ibyo umva nkubwire. Niwe ibyo kundwanya ndagutera n'ishyi. Wibeshye mu magare polisi se. Tugende none nyogoshekereza. Mwinjikirize ariko ni muzimara. Urwandekuye. Sinkinze kurese nyine cye. Korerejeje. Ego mama. Eko. Betty, ni wowe? Neza. Urakomeye. Cyane. Eko. Uko subaye. Dore mbaha. Imyaka 18 yo. Aha niho nkorera. Ndumiye koko. Aha nahise. Yewe nje aha ngaha. Wabaye keza disi. Aho wabaye iki? Sha, ejo narwanye n'umugabo arankubita none bamufungiye. Umugabo wawe? Umugabo wanjye. Hako subaye. Pole sana. Wabaye keza ariko. Reka tugere haruguru turebe. Cyaba amakuru ni meza tu. Mwese kandi. Hano kuri da ntago nabikora. Imyaka 18 yose ishize. Ntago nabikora shabeti. Ntago nabikora. Ariko wabaye keza we. Cyangwa nabaye keza. Wabaye keza cyane rwose. Okay. None ni wowe ukorera. Karibu icara aho ngaho. Kuko se Betty bamuzanye ryari hano? Bamuzanye ku mugoroba rwose. Ku mugoroba? Kugikanura gusa. Ceceka. Ntago nari mpari kangerageza. Isoni zisoni ziki. Uwo se we kandi yagize ati. Ni iki? Afande uyu muntu yarampemukiye ku buryo bushoboka. Aranyiba none ndimo kuno kumuzana ntukahubwo. Yarakwibye. Yaranyibye. Arancucura ariko ku buryo atasigena gusa. Uhise ko mutumye ku isoko yakwibye ryari se? Umutumye? Mutumye ku isoko mu kanya none ndenda ndabona umuzanye nk'umuntu. Uyu sura muzi ahubwo? Ngo isoko ari umwana wo mu rugo nikira. Afande nimwe mbazaniye uyu nguyu. Okay, mwicare hariya. Icara. Afande ahubwo kubera ukuntu ndimo nirukanka niba mwafasha nkabanza ngatanga imfunguzo zo ku kazi nkagaruka nkasobanurira ikibazo cy'uyu muntu. Wagenda amahere? Oya. Afande ndababaye. Sawa, banguka. Genda. Niko mukobwa ngo waribye? Barambeshyera. Barakubeshyera? Bite se wowe urajya he? Urajya he wowe? Bite? Urabesikorotse none ngo urabacitse nta soni none se ujya ubite? Ako wasaze. Aka kanya ese uyu mugabo cyo ngo ndire ndahise nyasa n'impamo y'Imana. Ntabwo cyane ukamenyeka. Sentire uriya mukobwa bazanye uramuzi ko musa urimo kubwira ngo ndekura nijyane ariko ndekura nijyane kigize akanyembaraga nakubwiye ngo ndekura se nyine ndakora iki kintu ni bwoko cy'ubundi ndanda naguhonda ahubwo urebye nabi ndakubwiye ngo toka ahantu uzacikira numva nkubwire rero gusa wari uturutse ujya umva wabuze uyoberaho niye uyu ndeba neza ureba meke se reka nkubwire rero n'ikindi gihe wowe undebe unyitegereze ntuzongere kunyoberaho urumva wayobeye kuri benshi yewe nagukobora ahubwo urebye nabi she kakweke. Ibeshye se wongera unkore kunyanduzi. Ugire kunyiba, ugire no kunsuzugura. Ubu twageze muri polisi ka. Wowe se kandi umukuye he? Afande narenze ko ari bubacitse. Ariko se ubundi muri aba bakobwa uko ari babiri uwurega n'uwuhe? Nimba ari uyu. Vuga se. Nimba ari uriya. Rwose umbaze nkubaze. Uramurega iki? Iravuga kandi nifite akazi. Afande uyu mukobwa yaranyibye bihagije. Twahuriye ahantu turasabana, turasangira, yewe turabyina. None igihe cyo kuzuzanya njye. Kuzuzanya iki? Ariko nagiye nimba ari fenerega yampaye, nimba ari nagiye gukanguka rwose shiduka n'umukandara yanjye rwose yawutwaye. Ariko si ubundi basha. Ubundi muvi ndimwe? Oya. Ntacyo dupfana nta naho muzi. Iwanyu ni he? Ababyeyi banyu se bari hehe? Ababyeyi banyu bari mu nzira baraje. Ubu yagira ababyeyi ko? Warambyariye mama wanjye wenyine. Mbabara mukona kubyariye uyu ni umukozi. Mama ake na mama. Niko Betty. Kumbona babakobwa basa. Buriya basanga se we cyangwa se buriya hari aho yanyuze akabyara umuntu wese ko nanjye byanyobeye. Umunsi wawe rero. Ntabwo ari uwanjye. Gabanya amagambo wa mukobwa we. Icara hariya. Gira bwangu, icara aho ngaho nze tubisubiremo. Mwana wawe ageze hano gute? Cisha make mukecuru. Ni ku mwana wanjye yayikugize. Tuza. Ngira ngo urabona ko turi mu rubanza. Uyu mwana ni uwawe. Uyu mwana ni uwo nareze, namureranye n'umwana wa mukuru wanjye n'undi mfite nabyaranye n'umushinwa. Ni byiza. Hanyuma ababyeyi be urabazi? Ese ubundi ni abahehe? Ababyeyi be ntabwo nabibuka, nyina yamusigiye ari uruhinja. Yaje kunsaba ubwiherero afite. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe. Yemwe numvaga nkubwe nagira ngo muntize ubwiherero. Urakata hano n'ukunzi ukurikiyeho. Mwamfashije uyu mwana se bose ko ntabajyana muri toilette. Ko ntiwabajyana ko. Horere mama, ko se umugore agiye hehe? Yari ku bwiherero ra? Umva rero ko ntabibuka. Wagize neza. Alicia, Cynthia. No, Alicia, mwana wanjye. Mbabara ntabwo ari njye nanjye. N'abatoya ntabwo ari njye batumye maso nari njye we. Imbuzi inzara yendaga kubanyinjira mu maso. Abana banjye we. Mwana wanjye. Ntabwo baraye mama. Umusheri wanjye. Mwiza yo. Cynthia buryo bwose yo ntamenya mwana wanjye yo. Umwana wanjye we. Umwana mwiza ubera Alicia, undi mwiza ubera Cynthia, n'abanditseho ku matako. Ariko madamu uratinyuka kuko utumwana. Byose niwe wabiteye. Igihe wanteraga inda nkakura, wantendura maze nanjye mbura icyo mbona ariko nawe inzara rigiye kubanyinjira mu bana. Ubu nabaga bari bagira ubwenge. Inzara igiye kubanyinjira mbashyira uriya mubyeyi none hari aho namushyize nyine. Ariko nawe.